twazamutse ku kigero cy'ijana na karindwi ku ijana ku musoro wari uteganyijwe. Bikaba bishimangira iterambere ry'igihugu cyacu muri rusange, bikaba ishingiro ryo kwihesha agaciro kw'abikorera ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Nk'abasora bose twiyemeje gukosora neza kandi ku gihe, gukomeza gushishikariza bagenzi bacu bakiri muri informal sector kuba bajya muri formal sector. Nta terambere ryabaho hatabayeho gusora. Dusore neza rero kubaka u Rwanda twifuza. Nukuri numva ntuje iyo mbona amavuriro yubatswe n'imbaraga z'abasora. Gusora byasukuye u Rwanda, Kigali yacu umwihariko. Ndabibona ndabyemera. Dusore neza twubaka u Rwanda twifuza. Ntabwo rero twakubaka u Rwanda twifuza tudafite imisoro. Niyo mpamvu rero muri iki gihe tuba dushimira abasora ukwezi kose, tugira ngo tubabwire ko mu nshingano dufite tushaka ko dusora neza koko twiyubakira u Rwanda twifuza. Mu ntara y'Iburasirazuba twari dufite intego yo gukusanya imisoro y'imbere mu gihugu ingana na miliyari 41 n'ibice 8, hanyuma ariko twinjiza arenzeho kuko twinjije miliyari 44 n'ibice 8. Ngira ngo dushimiye cyane abasora mu ntara y'Iburasirazuba kubera uko twesheje imihigo mu misoro y'ubutegetsi bwite bwa leta, kugiranye mu by'ukuri gishimishije. Ngira ngo twese duhurize hamwe kuri iyi nsanganyamatsiko yo gusora neza kugira ngo twiyubakire u Rwanda twifuza.